ibihe byiza wowe aho uri hose hatandukanye, tukubwira ngo gubwa neza kandi ukomeze ugire ihirwe mu byo urimo bitandukanye. Twagerutse rero muri wa mwanya tubasobanuramo amazina mu gihe kinini tumaze. Nizere ko mukomeje kugubwa neza kandi aho muri hose mumeze neza. Tutabatindiye rero, reka dusimbuke dusobanurire umukunzi wacu wadusabye ko dusobanura izina Valentine. Valentine ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura uzi kwihanganira ibimugeregeza, umunyembaraga. Iyo ari umuhungu bamwita Valentin. Aya mazina ashobora guhabwa umwana w'umuhungu cyangwa umukobwa, Valentine cyangwa Valente, afite amateka akomeye mu iyi si ya rurimi. Iyo tugiye mu minsi ngaruka mwaka igenda yizihizwa, dusanga umunsi w'abakundanye witiriwe Saint Valentin, wizihizwa buri tariki ya 14 Gashyantare buri mwaka. Ubwo ni umunsi urangwa n'uko abakundanye bibuka urukundo rwabo, basangira, basohokana, cyane cyane bahana impano zitandukanye ziganjemo indabyo. Mu mateka y'iyi si, aya mazina afitwe n'abantu bakomeye mu nzego zitandukanye kandi bafite icyo bavuze n'icyo bakoze ku iyi si. Iyo usubiza amaso inyuma ukareba, usanga izina rifite icyo risobanura ku muntu ndetse rifite n'imiterere imuranga. Niyo mpamvu by'umwihariko twashyizeho ikiganiro kizajya kibasobanurira amazina kugira ngo busobanukirwe neza. Tugarutse nyirizina ku izina Valentine. Ba Valentine barangwa no gutanga amakuru, babona ibintu byose mu ruhande rwiza, batitaye ku ngaruka mbi bashobora guhura nazo. Babasha kwihanganira ikibi cyose cyabageraho kandi bazi kwivuganira hariho hose. Bazi no gukora ibintu byabo mu nzira nziza, kabone n'ubwo baba babona ko byabageraho ingaruka. Bagira ibanga rikomeye kandi bazi gukora akazi kabo. Rimwe na rimwe iyo umushakaho umwanya cyangwa umushakaho ikintu runaka, ushobora kumwinginga ukamusaba, uretse ko nawe abashaka ko ugira icyo umuha kugira ngo nawe agukorere icyo ukeneye. Bazi gufata imyanzuro kandi bahorana gahunda. Valentine napfa n'ijambo, ntabwo yihanganira kumubangamira. Mbese afite imyitwarire bakunze kuvuga ngo ni iy'abahungu, dore ko iyo ikintu kimubabaje akikwereka cyanamushimisha akakikwereka. Muri we ni umuntu ukunda kubaza kandi ubumva yamenye. Ajya arangwa no kugira ibanga, kudakunda kuvuga, kutisanzura cyane ku bantu, gufata ibyemezo byihuse no kugira amahame rimwe na rimwe agenderaho mu buzima bwe, kandi akaba ari ayo ari nakuka udashobora kuza ngo umuvuguruze cyangwa umubwire icyo ahindura, keretse iyo abona ko ari ngombwa cyangwa nyuma agatekereza agashyira mu gaciro akabona koko ko hari icyo agomba guhindura mu byo yiyemeje. Rimwe Valentine aba ashaka ibintu biri ku murongo, undi munsi ugasanga yatereye ijyo. Rimwe asa nk'ugira isoni, undi munsi akavuga ibintu byose yirekuye, ugakeka ko ari we wabona ugira isoni cyangwa utinya ufite ukuntu yitinya bikakuyobeje. Uko bwije n'uko bukeye agenda yihinduranya bitewe n'uko abashaka kumenya abantu bari kumwe n'uko yabitwaraho. Mbese arahindagurika cyane. Valentine ni umunyembaraga, azi kwihanganira ibibazo byo mu buzima kandi iyo yiyemeje ikintu aragiharanira, ndetse ukaba udashobora kukimukuramo. Mu buzima bwe ni umuntu ushyira mu gaciro kandi uba wumva yamenye, uharanira kugira iterambere mu buzima bwe, akunda be ndetse n'aho akomoka, aba yumva yazagira ubuzima bwiza buhebuje kandi aba yabigizemo uruhare kubuharanira. Gusa azi gushakisha kandi agakora iyo bwabaga kugira ngo arebe yuko byazakunda agahirwa n'ubuzima. Komeza ugubwe neza waho uri hose hatandukanye, nkubwira ngo kora subscribe dukomeze kubana 5/5. Nitwa Mucuti Jacques, ndabakunda cyane kandi ndabashimiye. Nizere yuko ibi biganiro ubisangiza n'abandi. Nawe ushobora kujya ahandika ibitekerezo ukandikamo amazina wifuza ko tugusobanurira, byaba wowe ubwawe ndetse n'uwo muri mu rukundo, tuzabigukorera.